Umwana w'umuntu ateganya byinshi mu buzima bwe. Ejo nzakora ibi, nzajya ibunaka, nzasura kanaka. Yizera ibyifuzo by'umutima we. Ariko Uwiteka ni wowe ufite igisubizo cya byose. Guteganya turateganya, ariko gusohoza ni ukwawe. None se tuvuga iki, ko tumaze kubona ko byose ku bwawe bishoboka? Uko ubishaka jya uduha kukwizera, muri byose tujya dutegereza igisubizo cyawe. Gahunda ni iyawe. Mu buzima ubu ngubu Mwami, igisubizo cyawe nicyo kubahwa. Twebwe turateganya, wowe ugasohoza. Akenshi ugasanga ibyo twibwira si byo byawe. Umwe abasha guteganya kwishimana nabe mu buzima, ariko ku mpamvu wowe uzi bamwe akababura. Atari uko banze ku bushake, ahubwo bakuwe mu mubiri. Ntacyo twarenzaho kuko ni wowe ufite igisubizo.